iyobokamana rigizwe n'amadini ya gikristo rizakora nk'ikinyabiziga cyo kwihutisha ubwami bwa Antikristo. Aya madini yose ureba niyo mpamvu ubu ngubu yitwa marayika. Papa yahawe titire yitwa Pontifex Maximus, bivuze rutindagizi w'ikirenga. Papa arakomeye, ayoboye ishami y'iyobokamana muri systeme ya Antikristo. Buri kintu cyose kibaho ku isi gifite igisobanuro cyacyo nyacyo. Harimo n'ibibazo bya covid, harimo n'ibibazo by'izi ntambara tubona, nk'izi z'ibyihebe, nk'ibi byago tujya duhura nabyo, nk'ibi bintu bijyanye n'ihindagurika ry'ibihe, abantu bakavuza induru ngo ni amashashi. Ikintu cya mbere na mbere cyabayeho ko ari ukubanza gusenya ubwami bw'Ubwongereza. Amerika bayifasha kwitegeka kugira ngo za mbaraga z'ubwami bw'Ubwongereza, ariko Illuminati bikaba biva kuri Lucifer cyangwa Lucifer mu Kilatini, bivuze ngo utwaye urumuri. Ubwo rero bari abamurikiwe nicyo bivuze. Human reason ni ubwenge bwa muntu no gutekereza ngo ubwenge bwa muntu ariko akomora kuri Satani nibwo bugomba kuba inzira y'agakiza y'umuntu. Iyi programme iri ngari igiye kuzakoreshwa no muri za wifi, no kuvuga na nino minara yingiye duca hejuru. Bagiye kuzayishyiraho imirasire, ndetse hariho n'imashini ziri mu kirere zatwohereza imirasire zikarasa ku bwonko bwacu. Ariko umuntu ufite Kristo ntabwo bizamushobora. Ariko batangiye kuduhinduza icyo bita the media mindset. Ari amaseri, the cinema, the television, the radio, computer, byose it's part of the entertainment industry. Actually the entertainment industry is part of the media. Icyambere tuba dushaka kubabwira Imana tukayimenya, kandi tukamenya na Satani umwanzi wacu. Icyakabiri tukamenya Kristo umucunguzi wacu, tukamenya na Antikristo umubisha w'ubugingo bwacu. Johannes Adam worshipped amaze guhura mu buvumo bwa Ingolstadt, aho yahuriye n'icyo bita the invisible force, je cyo nita marayika w'umwijima. Abahishingano zo kujya gutangiza ku buryo bwihutirwa gahunda ijyanye n'ibihe kandi y'ibihe byose. Amerika yari imaze imyaka 2 yigenze, baje noneho bafite ubumenyi bushya. Ubwo bumenyi nibwo baje bita kumurikirwa. Ibyo nibyo batagiye kwigisha rero, kubera kumurikirwa kuko baburikiwe mu Kilatini, kuko bino bintu bigomba kujya. Noneho Uburayi bushorwa mu ntambara ikomeye y'uwiswe umwami w'abami ngo ni Napoleon Bonaparte. Ibihugu by'Uburayi byose birashegeshwa, noneho bigwa mu bukungu. Biguye mu bukungu, Illuminati abambari bayo bakomoka mu rubyaro rw'Umuyahudi witwa Rothschild. Abo rero nibo bafite ubutware, bakontorora, nibo bayobora za guverinoma, nibo bayobora amafaranga ategeka isi, nibo bayobora n'ubutunzi bw'isi. Imana ikomokaho na Kristo, Kristo akomokaho n'itorero. Umurimo w'itorero no kwamamaza umucyo n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Kristo umwami. Yego. Muri abo ba Illuminati babayeho nimwo haje gukomoka ya miryango 13 twavuze ubushize. Bafite inshingano rero zo kugira zo kwavansa ya filosofi ya rationalism ishyira hejuru gutekereza kwa muntu, ibyo ta human reason, uburyo bunatekereza. Ariyo gatandatu bazajya mu nyanja yaka umuriro n'amazuko. Ubwo ikimenyetso ntabwo ari ikimenyetso bashyizwe mu gahanga, ni impagarike yabo ko bateye, kuko banze ubutumwa bwiza mu mitekerereze ya no mu byo bakora. Aricyo kiganza. Uwo musirikare Lieutenant Colonel John Alexander yarankomeje cyane, yaravuze ngo umuntu uzarokoka ibyo byateguwe mu kirere ni umuntu ufite imyizerere itandukanye n'iy'abandi bantu. Niyo mpamvu tuvuga ubutumwa bwa nyuma twihuta. Mwaka wa 2030 tuzaba tuyoborwa n'ubwenge bwo bita AI, artificial intelligence. Biza kurangira rero Yesu ashimwe cyane. Bakunzi ba Iron TV, mwebwe mudukurikiranaho muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi, turabasuhuje. Dufite inshuti nyinshi ziri hano muri Afrika. Reka mbanze suhuza abanyarwanda mwese mudukurikirana, turababona rwose, n'abaduha feedback batuye ko turi kumwe. Imana ibaha umugisha, mukomeze mufashwe mu ijambo ry'Imana. Hanyuma reka dusuhuze n'abandi bari hirya y'igihugu cyacu. Reka musuhuze abarundi mwese mukurikirana ubutumwa bwiza tubagezeho kuri Iron TV. Amahoro y'Imana bane namwe, abatize ndi mu Kinyarwanda, abakongomani, abagande, mwese mu Kinyarwanda mukomeze gufashwa n'ijambo ry'Imana. Hanyuma turasuhuza abari Malawi, Mozambique, Zimbabwe, mwese mudukurikirana tujya tubabona. Twambuke tugende hirya hakurya y'amazi magari, abari Burayi, Norvege, abari Sweden, abari muri Ireland, abari mu Bwongereza, abari muri Belgique,
abari France mwese mudukurikirana amahoro y'Imana bane namwe, reka dusuhuza abari muri Amerika USA muradukurikirana cyane turabibona. Hanyuma Imana ibaha umugisha cyane kandi amavuta y'Imana akomeza babeho n'ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana. Turasuhuza rero n'abari muri Australia mwese nshuti zacu, nshuti z'ijambo ry'Imana, bene data mwese turi kumwe, mureke dukomezanye mu rugendo turebe ko twazarangiza kandi turi bazima twejejwe imbere y'Imana. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe turagarutse mu kiganiro cyacu kivuga ngo menya nibi. Iki ni ikiganiro menya nibi, aho turi kwiga ku nyigisho cyane zirebana na systeme y'isi uko yubatse, yaba politike, yaba ikoranabuhanga, yaba ibintu byose, iterambere ryose mureba mu isi rigenda riza tutajyaga tubona kera, kandi byarahanuwe. Daniel yarabihanuye, Yohana yarabishuriwe mu gitabo cy'ibyahishuwe, byose byo turi gusoma muri iyi minsi. Kandi nagiye mbabwire ngo gukizwa tuzakirizwa inaha, no kuba twakwiyanduza tuziyanduriza inanga. Nitwitwara neza mu by'isi, muri iterambere ryihuta, tukubaha Imana, tugasoma ibyanditswe byera, tuzatambukamo neza. Ariko nitujya kure y'Imana, iri terambere rizatwanduza. Uyu munsi rero kongera kubonana na Pastor Musisi. Mwaratubwiye ngo twiye tumugarure kugira ngo mukomeze kumva ubutumwa bwiza ko bwabafashije. Tuhora tubabwira ngo turabanyu namwe muri abacu, Iron TV ni yanyu. Hanyuma umukozi w'Imana Pastor Musisi reka adusuhuze, hanyuma wenda yibwira abashya. Hari igihe baba hari abashya baje pase, muribwira abashyashya baba baje, naho ubundi abandi bo bamaze kubamenya kandi barabakunze pe, bagiye baduha batwandikiye bati uyu mupasiteri turashaka garuka agakomereza ahantu. Rero mwasuhuza abadukurikiye hanyuma mukanabibwira. Murakoze cyane, kangusuhuze Imana cyane. Ndabasuhuje namwe abadukurikiye, Imana yo mu ijuru bamugisha mwese. Nkuko babavuze migabane yose y'isi, abanyarwanda bahari, si n'abanyarwanda bonyine, ariko abumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa bafite indimi zifitanye ubumwe n'ururimi rw'ikinyarwanda, nka bene wacu b'Abarundi n'abandi bantu b'Abanyekongo, cyane cyane abakomoka mu burasirazuba bwa Kongo, ndetse no mu burengerazuba bwa Tanzania no mu majyepfo ya Uganda. Abo bose turabakunda kandi twishimiye yuko ururimi rw'ikinyarwanda murwumva, narwo ni rumwe mu ndimi zikomeye cyane muri Afurika, kandi ruvugwa n'abantu tuzi bijijuke. Imana ribaho umugisha. Amazina yanjye yitwa Pastor Peter Musisi, nk'abandi umuvugabutumwa wigisha cyane cyane ubutumwa bwiza bw'ubwami. Haleluya. Aho isi igeze kuko ibyahanuwe bitwereka, turi mu butware bwa kane, aribo bwiswe inyamaswa ya kane itasaga n'izindi nyamaswa zayibanjirije. Yaconshomeye ibintu byose, ibindi kabimenagura, ibindi kabisibanga. Nibwo butware butegeka isi ubu ngubu. Ubwo mu gihe turi muri ubwo butware, kuko ubuhanuzi buri, nabyo ni iby'ingenzi ngo tumenye aho tugeze, kuko ubuhanuzi bwagiye bubivuga. Ubuhanuzi nyabuhanuzi, kuko muri iyi minsi hariho nubwo abantu bafata indagu bakazita ubuhanuzi, ariko ubuhanuzi nubwo Uwiteka, kandi guhanura bivuze kugira umuntu inama no kumuburira, ntabwo ari ukumuragurira. Bityo rero nkaba nibwira ko aho ngaho murimo munkurikira kandi mubyumva. Rero nkaba nigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami, bw'umwami wacu uzava mu ijuru Yesu Kristo, kuza kwima ingoma ye agashyira iherezo ku bizira tubona n'ibyo twumva. Icya kabiri nkora nanone nigisha ku byerekeye inyigisho zijyanye n'ubutumwa bwiza ariko bw'ibihe by'imperuka, aribwo buhanuzi bwitwa porogaramu twita ubwirumvajuru. Ubwo rero ubwirumvajuru nibwo dusanga muri Bibiliya, kandi nkongera nkigisha n'ibyitwa stigmatized knowledge, ubumenyi bwahinyuwe, ubwo bamwe bita conspiracy theory cyangwa conspiracy theorism, bituma abantu benshi bahinyura biba bivuzwe, bashaka kubituka no kubifobya kugira ngo abantu babikureho umutima, ahubwo bite ku byabo, ibyo bita official narrative. Ibyo rero muri rusange iyo tubyize tukabimenya neza, tuba twinjiye mu cyo bita alternative theory mu ndimi z'amahanga, kuvuga yuko hari ubundi buryo bundi bw'imyumvire n'imisobanurire y'ibibera mu isi
inyuranye niyo tubwirwa. Ku buri kintu cyose kibaho ku isi gifite igisobanuro cyacyo nyacyo, harimo n'ibibazo bya kovide, harimo n'ibibazo by'izi ntambara tubona, nk'izi z'ibyihebe, nk'ibi byago tujya duhura nabyo, nk'ibi bintu bijyanye n'ihindagurika ry'ibihe, abantu bakavuza induru ngo ni amashashi ntabwo ashobora gutuma isi ihinduka. N'indi myuka babeshyira ngo imyuka iva mu nganda, ibintu nk'ibyo ngibyo biriya bifite igisobanuro cyabyo cyihariye, tuzabigeraho nabyo nimukomeza gukurikirana ko dushaka kugira ngo tugende buhore etape par etape cyangwa step by step kugira ngo tugire ibyo tugeraho twiga. Aha rero ubwo ndababwiye ibyo nkora ni ibyo igihe tuzamarana tubana tuzabigeraho tubyiga. Imana yo mu ijuru rero ibahe umugisha. Ndibwira ko twasenga, yego, wenda no hagakurikiraho ibindi. Yego, Uhoraho Mana yacu turagushimye, uhabwe icyubahiro. Imana yaturemye dushyira muri iyi si, niwe Imana ishaka yuko tumenya ukuri, tugasobanukirwa n'ubumenyi nyabwo bujyanye n'ibidukikije, bujyanye n'ibyo turimo, bityo tugafata imyanzuro ikwiriye yo guhunga, tugahungira kandi muri Kristo Yesu, kuko ari we irembo ryadushyiriweho, ari nawe wiswe irembo ry'intama. Baranatwe rero uyu munsi, baranatwe muri iki cyigisho cyangwa muri kiganiro, dukurikije uko umuntu yacyita, bityo cyungura abacyumva, kandi natwe ubwacu twunguke, kuko dukeneye buri gihe kwiyibukiranya ibyo twaherewe ubuntu kugira ngo bishobore natwe gukorera muri twe. Nuko rero uhimbazwe kandi umugisha ba Aaron TV nabo badahwema kugira ngo bageze, dufatanyije nabo bakoreshe ubuhanga bafite n'ibikoresho bafite kugira ngo ukuri kugere ku baremwe bose, cyane cyane habavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ushimwe Mwami ko wemeye kubidukorera byose, ubwa Yesu Kristo Mwami wacu, amen. Pastor murakoze cyane. Hanyuma reka twinjire no mu kiganiro cyacu. Ubushize ubwo duherukana ngira ngo mwari mwatangiye kutuganiriza ku birebana na Illuminati, mutubwira ntabwo mwabyinjiyemo cyane, gusa mwatubwira Illuminati, mutubwira n'imiryango igeze muri 13 Illuminati yashinze, ariko tubasaba ko mwazadufasha mukagarukana no mukagenda mubivuga idonido ku buryo buri wese noneho asobanukirwa ibyo bintu neza. Rero uyu munsi turifuza ko mudusobanurira inkomoko ya Illuminati. Illuminati yabaye hite, ubundi yatangiye gukora ibintu iyo bishinga yayo ryari, uyu munsi iri gukora ite, bega mudusobanura muri ubwo buryo bwuzuye twumva Illuminati neza. Hanyuma ubundi muzagenda mudusobanura ya miryango, buri muryango icyo ushinzwe gukora hano mu isi, kuko namaze kumva neza ko ibintu turimo hano mu isi dutambuka mu byose biterambere, byose numva ari Illuminati yabizanye byose. Ari na mpamvu haruza tuganiriza Antikristo ngenda tijambo se ntihazakomoka, kuko mu by'ukuri wumva Antikristo mu zaza ayoboye harimo n'iterambere zaba afokasinze no kubirebana n'ikoranabuhanga cyane mu technology. Rero mudusobanurire ibya Illuminati, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Yego, Imana yo mu ijuru bahumugisha. Abadukurikira bashobora wenda kurangara cyane bavuga Illuminati, wenda ntibamenye neza iby'ingenzi biri muri iki kiganiro. Icya mbere tuba dushaka kubabwira Imana tukayimenya, kandi tukamenya na Satani umwanzi wacu. Icya kabiri tukamenya Kristo umucunguzi wacu, tukamenya na Antikristo umubisha w'ubugingo bwacu. None tubaze ibyo ngibyo, ibyo byose tuvuga nimwe bituruka. Imana ikomokaho na Kristo, Kristo akomokaho n'itorero. Umurimo w'itorero ni ukwamamaza umucyo n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Kristo umwami. Yego. Hanyuma rero iyo tugiye ku rundi ruhande, Satani nawe afite umwana we yabyaye witwa inyamaswa ya kane, inyamaswa yavuye mu nyanja. Ngira ngo abantu bashobora kugira amatsiko kumva iyo nyamaswa. Reka dusome gatoya mu byahishuwe igice cyaho cya 13, noneho turebe, kubera kwasoma cyane haracitse ariko ntacyo kuko iramfasha iyi ngiyi kera. Haravuga ngo gihagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Icyitonderwa,
iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga na yaruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare, nuko no cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo n'ubutware bwacyo bukomeye. Ari n'amagambo ushize twavuze, tuvuze yuko icyo kiyoka tubonye inyamaswa uko isa, ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Twavuze yuko ubushize twavuze ku byerekeye ubutware bwayo n'ubwami bwayo, ndetse tuvuga n'imbaraga uko ikiyoka cyayihaye imbaraga. Izi mbaraga tubona zitegeka isi zisiribanga byose ntabwo zituruka mu bantu, oya, ntabwo zituruka ahandi, zituruka mu mugambi wateguwe n'ikiyoka. Kandi tubonye icyo kiyoka cyahaye iyo nyamaswa imbaraga zacyo, ese cyo cyasaga gite? Katurebe mu byahishuwe 12 umurongo waho wa 3, ngo mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7, ngo umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru kijugunya mu isi. Icyo kiyoka hanyuma cyaje guhagurukira umugore ari we torero ry'Imana, ntari butindeho. Ariko tubonye yuko icyo kiyoka umwana asa na se. Ikiyoka gifite imitwe 7 n'amahembe 10. Umwana cyabyaye ariyo nyamaswa yavuye mu nyanja, nawe afite ishusho ya se, imitwe 7 n'amahembe 10. Byose biriho ibisigo byo gutuka Imana, kuko birayanga Satani atuka Imana. Aha rero Bibiliya yimbitsemo umwiru tugendana ariko tutazi ubwo ari bwo. Noneho tumaze kureba inyamaswa, ariko tubonye na se aricyo kiyoka. Ikiyoka rero kigomba gushyiraho uburyo bwo gukora. Muri uwo mwana wacyo witwa inyamaswa ya 4, niwe nanone niwe torero ry'ikiyoka. Turabyumva neza? Kandi muri torero ry'ikiyoka Antikristo nimwe azaturuka. Nkuko n'ubundi torero ry'Imana riteguriza cyangwa ryakaba riteguriza kuza kwa Kristo, kuko niwe uriteguriza wigisha bari mu isi. Noneho n'ikiyoka nacyo umwana wacyo ari we shusho ya Satani bwite, noneho azasohokera neza ku mugaragaro abantu bamubone. Ubu biri nk'ibintu biri mu bwiru, ishusho ya Satani, amahembe 10, noneho n'imitwe 7 ni ikiyoka. Noneho tugiye kwitegereza tubona icyo kiyoka kibyaye umwana yiswe inyamaswa, ntabwo yiswe umuntu, yiswe inyamaswa. Iyo nyamaswa rero ayihaye ubutware. Bibiliya avuga ngo Yesu yahawe ubutware, abo umwami w'abami. Noneho rero abihabwa n'Imana bwo gukiranuka. Ikiyoka nacyo cyahaye ubutware bwacyo umwana wacyo, ari we nyamaswa ya 4, ya nyamaswa yavuye mu nyanja. Iyo nyamaswa rero ifite icyambere imbaraga zikomeye z'umurengero, ntawashobora kuyihagarara imbere. Nta n'uwashobora gukora revolution ngo ahindure ubutware buriho ku isi, oya. Nta n'uwashobora kugira icyo akora, habe imyigaragambyo, habe ubundi buhanga ntibuhari, kuko biritwereka yuko Kristo wenyine ari uzaza. Kuko tubibona muri Daniel 2 murongo, duhereye ku murongo wa 1 kugera ku 44, yuko hari ibuye ritazarimburwa n'intoki z'umuntu. Iryo buye niryo rizaza rigakubita ubutware bwose bwabanjije bw'inyamaswa zabanje no kubwiyingi ya nyuma. Noneho ngo bukabikuta ngo zigashwanyuka uhereye icyo gihe hagashyirwaho ubundi bwami. Rero niyo mpamvu twamaze ubutumwa bwiza bw'ubwami bwa Yesu Kristo, kuko niwe gisubizo cy'abari mu isi. Abari mu isi barashukwa kugira ngo bakurikire inyamaswa, yewe n'amadini yabo afite uruhare rukomeye cyane mu gushyigikira Antikristo. Yes, ibyo rero bikaba ari ishyano. Noneho rero Antikristo kugira ngo yime, noneho agaragare yuko ayobora isi nk'umubumbi, cyane cyo mujye mukitaho. Abanyarwanda kera twari ukwacu, dufite Imana yacu Biheko, tukaramya Ryangombe n'izindi mana twakoreraga, n'abanyamahanga badukikije niko bari bari, n'andi moko yo kwisi. Ariko ubu ngubu ikiriho gitegurwa ni ukugira ngo habeho imyizerere imwe ku isi, ariyo dini rimwe rigiye gutegeka isi. Pastor, ihangane gato nguce mu ijambo. Ese nagize ikibazo, hari akantu nifuza ko wenda uyu mwanya ntabwo byahita bishoboka uzadusobanurira kuri iri jambo uri kugarukaho cyane, ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ku buryo kuko abantu benshi
bazi ko ubutumwa bwose buvuga ari ubw'ubwami. Ku buryo rwose waza ukavuga ngo Imana iguhaye ibirayi, iguhaye umuceri, bumva ari ubutumwa bwiza bw'ubwami. Waza ukavuga ngo wese azagaruka, bumva ari ubutumwa bwiza bw'ubwami. Kuko uje wese aje mu izina ry'Imana, aza nk'intumwa yatumwe n'Imana, aravuga. Ndifuza kuza gusobanura ubutumwa bwiza bw'ubwami, kuko birashobora kuba hari abantu bashobora kuba hari uburyo bibeshya ubutumwa bwiza, ibintu byose bakabyita ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi atari ubutumwa bwiza bw'ubwami. Impamvu babikora abatutsi n'abarenganya ntabwo bigishijwe neza. Ubundi isezerano rishya rijyanye n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Yego, Abisirayeli bahawe ubutumwa na Mose bwo kubavana mu bucakara bwa Egiputa mu nzu ya Farawo. Aho banyuze Imana ibabwira ko batwara mu gihugu cy'isezerano, isezerano ya Aburahamu na Isaka na Isirayeli. Bageze iyo bamaze kugituramo bakishimiramo, ariko baranacyanduza. Yesu aje ntabwo yavugaga ntabwo yavugaga ibindi birenze cya biri bari barahawe. Yaje ababwira ikintu gishya kijyanye n'ubutumwa bwiza n'ubundi bwami, ubwami bw'Imana ubwayo izicara ku ntebe ikaba ariyo mwami, kandi igategekesha umwene Dawidi yatoranyije. Bahoraga bategereje ari we Mesiya. Yego, ariko Yesu amaze kuza nibo yabanje kubonekera gutumwaho koko. Ntibamwemera ahubwo birangiza bamubambye. Ariko azutse Yesu avuga ikintu gikomeye. Yaravuga ati mugende mw'abagabo bo kumpamya, uhereye i Yerusalemu mugere i Yudaya mugere n'i Samariya, noneho ntimugarukira ahubwo mugere no ku mpera y'isi. Yashaka kuvuga iki noneho? Bwa butumwa bwiza bw'ubwami bugomba kubwirizwa muri mw'isi bose, baremwe bose. Bitandukanye n'isezerano rishya ryari ryarahariwe imiryango 12 y'isezerano rya kera. Thank you. Isezerano rya kera ryari ryarahariwe imiryango 12 ya Isirayeli. Ariko nanone kubw'ubuntu bw'Imana n'abaga ari umunyamahanga wifusanyaga nabo akagira kwizera ko kwabo yabarwaga hamwe nabo. None se Pastor, bivuga ngo isezerano rya kera se ubu ntago uyu munsi nta gaciro rifite kuri iki gihe cya none? Rifite agaciro kihariye. Icya mbere twigisha kumenya icyaha icyo ari cyo, rikatwigisha n'amateka, uburyo Imana yabanye n'abarihawe n'uburyo baryigometseho n'ingaruka zabyo, kugira ngo bitubere akabaruri. Nicyo gituma rihari gusa. Icyo nibyo by'ingenzi. Icyaga gikomeye no kutwereka amateka yo gutangira k'umugambi w'Imana w'agakiza. Noneho bivuga ngo ntabwo se rikwiriye kwigishwa, burya abavuga butumwa ryigisha cyane baryibanzeho ngo barisobanurire abantu. Rigomba kwigishwa ariko n'umuhanga ugiye kwigisha azi icyo akora. Kuko iyo ugomba kuvuga Yesu, tuvuge nk'urugero, umugabo witwa Stefano bajya kumutera amabuye, ajya kuvuga ibya Yesu yatangiriye mu itangiro. Atangira uko bavuye muri Egiputa, atangira ibyago bahuye nabyo, atangira n'ibyo Musa yavuze n'ibyo abahanuzi bavuze, agera kuri Kristo noneho. Kandi noneho yaturiye Abayuda yuko ari we babambye. Mu by'ukuri ari we akabaye umukiza wabo bategereje. Kuki se yagombye guciriya hariya hose ko atahise avuga Yesu? Yagombaga guturuka iriya mu buhanuzi bwamuvuze kugira ngo asobanure neza. Natwe twigisha rero ni byiza nawe ugiye kwigisha iryo sezerano rya kera ukuramo ikintu kijyanye no kuza gushyigikira ikiri mu butumwa bwiza. Yes. Hari abavuga butumwa tujya numva harimo n'abashumba uzasanga ashobora guhera ku itariki ya mbere akarangiza umwaka atarasoma isezerano rishya, ahubwo ari rya kera gusa yigisha, ariryo yivugira gusa. Ikibimutera sinamurenganya. Isezerano rishya ni isezerano ry'umwuka, ntabapfa kuryisukira. Ni iry'umwuka, kandi umwuka wera utwahawe niwe ushobora kuryigisha kugira ngo abantu barimenye n'ibiri kubiyemo. Nose wagisha uzafite umwuka wa Kristo kuko uri kwigisha kwiyanga. Ariko birakwiriye ko abantu bamenya iki kintu. Kandi ubwo ndavuga abazi ko bafite ngo bamuhamagara wo kwigisha, bakamenya ikintu cyitwa isezerano rishya, bakamenya n'agaciro karyo kugira ngo bigishe abantu. Kuko urumva ibiri mu isezerano rishya nibwo butumwa bwiza bw'ubwami cyane bureba abantu. Ariko uzasanga aba bantu benshi bibera mu rya kera, kandi rya kera ko rivuga ibintu biri paratike. Bivuga ngo Aburahamu arahaguruka agenda afite intama, afite ihene, afite inka, akandi nubwo ashobora kuvuga ati nta muntu wubaha Imana utazatunga nk'uko Aburahamu yatunze. Ugasanga byaye barigisha. Undi akaza akavuga ati Isaka bamurwanyije ku iriba rimwe, arahava ajya ku rindi, atarika irya gatatu Imana imuheramo umugisha, ati natwe hari amariba yarasibamye tigaraye. Burya ntabwo bazi ibyo ari byo. Ubundi isezerano rya kera rivuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka ugakomeza amategeko utegeka uyu munsi, uzaba umutware, ntabwo uzaba umurizo, uzaba umutwe. Urumva neza, iwawe ntihazaba ingumba,
inka zawe zizabyara kandi inka zawe zizororoka n'imikumbi yawe izagwira n'imyaka yawe n'impeke zawe zaba nyinshi mu bigega byawe isarura ryawe rizajya risanga ibiba naryo risanga isarura ibihunitswe nabyo bigihari ariko isezerano rishya rirakubwira ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu bashaka gukorera Imana by'ukuri ntibazabura kurenganywa noneho ibyo bintu birahabanye ibiro bikaze Yesu arababwira ati abisi bazishima ariko mumuzarira kandi koko niko yavuze uzi ko ari mpamvu benshi barihunga none se natavuga atyo navuga ati ntuzamutega amatwi kandi ashaka kugira agatsima kari butahari kandi abantu benshi n'ubwo butumwa bashaka nibwo bashaka kuko ari abo kurimbuka bo iki cyo muzagitegura mu kitwigisheho mudusobanurire ku kintu cyitwa ubutumwa bwiza bw'ubwami cyane yaba kuri Yesu ubwo yavuze Yohana Batista ubwo yavuze ubutumwa zavuze turebe niba abakozi b'Imana benshi muri iki gihe ubutumwa bavuga hari aho buhuriye n'ubwo abari abavuze hanyuma mutwigishe isezerano rishya ikindi mwari mugezeho ni kubirebana n'inyamaswa iyo nyamaswa ntabwo ndimo ndayumva neza iyo nyamaswa rero ni inyamaswa umwana wa Satani uri ku isi ni ubutware ubutware bufite system yego iyi miryango 13 uko nayikubwiye yo ntisaza abana bayo basimbura base umurage ni ugusohoza bya bindi base na basekuru bahawe kandi ubutunzi bwabo ntibugabanyuka buhinduka kandi mu byo biga ntabwo bagarukira kwiga kuko twiga bigishwa ukuri kw'inshingano bafite mu isi yego yuko ari uguteguriza umwami uzaza kandi uwo mwami niwe uzabahemba abo rero nibo bafite ubutware bakontorora nibo bayobora za guverinoma nibo bayobora amafaranga ategeka isi nibo bayobora n'ubutunzi bw'isi ugasanga tuvuge nk'urugero nka Kongo n'ubutunzi bwayo ni umuvumo ku bayituye ariko bajya bavuga ngo abantu bafite ngo gold babyita ngo ni oil iriya amavuta ya ducukura mu butayu ngo yabereye ibihugu byacukura umuvumo yes kubera icyari umuvumo kandi byakabereye ubutunzi ikisobanuro kiri simple ni uko ubwo butunzi atari ubwabo ahubwo ba nyir'ubwite bakoresha bwa butunzi kubakubita no gukubita isi yose so niyo mpamvu rero bashaka gukontorora ubutunzi bwose kereka ugize amahirwe akabapfukamira akabereka yuko ubwo butunzi abo bahaye nabo bakamusezeranya amahoro nabo akaba umushumba wabo muri bwa butunzi iyo nyamaswa uti ni ubutware ni system itegeka isi y'ubutware mwiyoboka munuza muri politike muri icyo bita political economic and social order biriho ubu ngubu noneho ugashyiraho noneho niyobokamana yego ibyo byose bihuriza hamwe kugira ngo umuntu bimushyire mu kijima gikomeye cyane atazashobora kuvamo bimworoheye keretse ku imbabazi z'Imana tubwire neza iyo nyamaswa kabisa noneho iyo nyamaswa rero kuva yashyizweho Yesu akivuka icyira ngo irwanye ubutumwa bwiza bw'ubwami abami abatware intumwa zarishwe abakurikiyeho baratotezwa kugeza muri 312 ubwo Satani yahinduraga umuvuno anyuze mu mwami w'abami witwa Constantino ahinduka Constantino aba umwami wa mbere w'abaroma wemeje kwifatanya n'ibyitwa itorero noneho abakristo igihe bava mu buvumo abandi noneho ubukristo buremerwa aho kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Kristo bwavugaga ubw'ubwami bwe burahindurwa buhinduka icyo twakwita igikoresho cy'ubwami noneho maze guhinduka igikoresho cy'ubwami mu mwaka wa 380 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo uwitwaga umwami w'abami Theodosius wabayeho icyo gihe ashyiraho n'itegeko ryo kuvuga yuko the Catholic Church itorero gatolika ari ryo universal itorero ryemewe ku isi yose ari madini yose cyangwa indi sector zose zivuga ubutumwa zigomba guhagarika icyo gihe rero riremera abatware bariyobora bahinduka abakomeye babangikana n'ubwami bw'isi niyo mpamvu ubwami bwa Roma bwa politike buvuyeho ubwami bw'iyobokamana nibwo bwakomeje mu ishusho yabo icyo gihe papa yahawe titire yitwa Pontifex Maximus bivuze rutindagezi w'ikirenga muhuza abantu n'Imana rutindagezi kabisa kuko rutindagezi ubundi pontife bivuze umwubatsi
wubaka ikiraro gihuza, mbese ni ikiraro gihuza abantu n'Imana. Noneho rero umwami w'Abaroma Kayizari niwe wari ufite iyo titire yo kuba pontife uhuza abantu n'Imana. Bwaje rero guhabwa papa, ariko mu gukora papa akomeza ari nkaho simboli isigaye, ariko ya systeme politique nayo ikomerezamo. Niyo mpamvu mu mwaka 961 yimitse umwami w'abami w'Abadage Otto the Great kugira ngo wa mbere, kugira ngo abo umwami noneho arema papa afata bwa butwara bushyikiriza abo ngabo, kugira ngo ya gahunda ya Roma pagane ikomereze mu byo baje kwita ngo ni Roma ntagatifu. Ibyo nibyo bitegeka isi kugeza n'ubu. Abadage, iriya miryango y'Abadage yashenye Roma pagane ya mbere, ntabwo yayishenye kugira ngo habeho ikindi, yayishenye kubwo umugambi n'ubundi wa Satani, kugira ngo cya kindi kivukire mu kindi. Ariko ya gahunda bari gukomeza. Ubwo icyingenzi si uguhinduka kwanjye nawe, icyingenzi ni uko icyo duhagarariye gikomeza. Ya Pastor, inyamaswa nashaka ko twongera tukayivugaho gato. Hari amadini amwe ajya avuga ko inyamaswa ari papa, bakabyerekana bakavuga ko ririya ngofero ya papa, ririya jambo ngo Vicarius Filii, bakongera bakerekana ko nyine papa ari we waje guhindura ibihe n'amategeko cyane. Bakajyara muri gitabo cy'umuhanuzi Daniel cya 7 kuva ku 23, uburyo nyine iriya nyamaswa ya kane yaje komoka agahembe gatoya, kabavuga agahembe ngo n'ubupapa bwaje buhindura ibintu, bukuraho amategeko y'Imana, ngo buvana ibihe n'iminsi. Ngo rero ngo inyamaswa ni papa. Wowe urabivuga iki? Bariya bavuga biriya ndabazi, n'umwuko bakoresha ndawuzi. Bavuga ukuri kw'igice, ubwo niko bahishuriwe. Yego. Kuki sari ukuri kw'igice? N'ukuri igice ntabwo gikiza. Papa cyangwa religious system, tuvuga papa, religious system. Yego. It's part of the general system. Ni imwe muri system ngari itegeka isi. So rero papa y'umuvuze cyangwa papa bwabwo na agace cyangwa nishami, uko papa rakomeye ayoboye ishami yiyobokamana muri system ya Antikristo. Yes. Noneho rero icyo tuvuga twebwe bariya nabo mwuko waje wabamanukiye bise ngo n'umwuka w'ubuhanuzi, n'umwuka wa Satani. Gute Pastor? Ni umwuka wa Satani wemera cyane. Niyo mpamvu wemera wanditse n'ibitabo byinshi. Kuri ya mugore nubwo nta muvuga ngira ngo baramuzi bamwe, ariko yitwa ngo ni Madame White. Buriya yanditse, yagize amayeri ku 2000 mu myaka 75. Ibihumbi 2000. Yanditse ibitabo bigera ku bitabo 40. Yashoboye gukora ibintu byinshi, ariko ninde wamubonekeraga muri icyo gihe cyose? Ninde wamubwiraga? Ninde wavuganaga nawe? Cyo cyose ugomba kwitondera. Ese ibyo yavuze kuki mu gihe iyo tubigereranyije n'ubutumwa bwiza twahawe kuki bihabana? Biza bihabanye. Icyo cyose gikomeye. Paulo yaravuze ngo abakurikira ubu bwami, ngo abazazana ubundi butumwa butari ubwo tubahaye, naho yaba ari marayika uvuye mu ijuru avumwe, kuko we yaje ashimangira agakiza kazanwa n'amategeko no kuyitondera. Yego. Kandi Yesu amategeko yahozeho mbere ya Yesu, we amategeko amaze imyaka 1500 ayobora Isirayeli. Yesu yaje kuduha kamere y'Imana, ahubwo bo bashaka kudupfobya. Satani ashaka kudupfobya ngo amategeko azadupfobya dusubiza hasi. Yes. Twebwe twahawe kamere y'Imana, amategeko Yesu turayazi. Ese twayagenderamo dufite kamere yacu yakavukire. Kamere yacu yakavukire ntabwo wayibuza gusambana, ntiwayibuza kwiba, ntiwayibuza ishari, ntiwayibuza umujinya. Ibyo byose tubishobozwa ni kamere twahawe, the nature of God. Icyo kintu bacyumve neza, kamere y'Imana. Kuba utayifite kandi uri mu idini, cyo si ikibazo cyanjye n'icyawe. Ni ikibazo yuko wenda ahari utahamagawe cyangwa ahari utamenye ubutumwa bwiza. Yes. Base ugenda uvuga ibintu byinshi, ikintu cyo tuzakigarukaho. Numvise kugira ngo uzemere umuntu ukora umukristo biragoye. Abantu benshi bita abanyedini, ni abapagani. Icyo kintu uzakidusobanura, twereke umukristo nyamukristo agomba kuba ameze ati, ayoborwa n'iki rwose. Ese nuzi
usengera mu idini runaka, ni idini runaka, uwo mukristo ni uwuhe? Ibyo nabyo uzabituganiriza. Ibibazo byose byose bifata byanditse tujye tubishaka kabisa. Hanyuma noneho reka tugaruke ngira ngo tugaruka ku nyamaswa gatoya kuri inyamaswa, kuri abo bantu bavuga ngo n'ubupapa. Urumva ko harimo akabazo nako rwose. Iyo bavuze ubupapa biba biri naro, ni ukuvuga ngo ureba ikintu kimwe ukagitumbira, noneho wagitumbira ntumenye ikibazo. Ngubu bafata ubupapa nabo bagafata n'icyumweru. Tekereza umunsi, yego umunsi barawurwanya, ni nayo mpamvu ari antikristo. Umunsi Kristo yazukiyeho bawanga urunuka, barawanga cyane, ngo ni umunsi w'inyamaswa ugiye kwica abantu benshi. Why? Iminsi yose kuturabwira bugacya. Ejo numvise bavuga ngo icyumweru ngo nicyo kimenyetso cy'inyamaswa, niko bavuga rero. Nuvuga ngo bamaze gucanganya kandi umunsi icyumweru Yesu nicyo yazutseho. Yewe mba ku mbuga zabo zigera kuri 3 nyamba n'abaganiriza, ariko iyo nabo baratagira bagahangana. Nk'ubu bafite ikibazo cyo kurya guteka ku cyumweru. Iyo bagiye mu isano rya kera mu kuva igice cya 54 harababwira ngo ku munsi w'isabato iwawe iziko ryawe rizagaragaremo umuriro ucumba. Niyo mpamvu rero bamwe barara barya ibyagaze byaraye. Noneho abandi bakavuga ngo no, ariko kandi ngo roho nzima, ngo mubiri muzima, ngo twarigishijwe ngo tugomba kurya ntitwiyahure, ngo ntitwangize umubiri wacu, tugomba rero guteka. None mpaka zikavuga bakavuga ngo ariko Madamu White yaravuze ngo ukuri yazanye nihaboneka ukuri kukuruta kuboneka muri Bibiliya, ngo tuzakurikira ukuri muri Bibiliya. Ukibaza uko kuri kwaje kandi hugaragaza yuko kuzahangana na Bibiliya kagomba kugutsinda, kwavuye he? Ahubwo none ikibazo mise numva aho ngaho, niba Imana niba ari ikuzana ibintu, ibyo kuzanira ni nayo yandikishije Bibiliya. Ni gute mvuga ngo nahawe yerekwa rivuye ku Mana, nkagavuga ngo nimusoma Bibiliya mukumva iryo yerekwa riri hasi ya Bibiliya, muzahindure mujye muri Bibiliya. Bivuga ngo ryerekwa rero ntabwo ari ry'Imana, ukamana ari ry'Imana, ni nayo impaye yerekwa. Ni guhaye yerekwa, ndose yaguhita ikinyuma cyangwa yaguhita ikivuguruza cya kindi. Ibyo rero ni ubona inama yari ya Satani, kandi bari ababyigisha bo baratsindagira cyane. Bajya gusaba ugasanga aho kugira ngo hatsindagirwe Bibiliya hagatsindagirwa bya bitabo. Nicyo kibazo ubundi usanga nibyo bigishwa, nibwo buhanuzi bafite, nibyo bitwararika. Ubu bitwararika kutarya inyama, kutanywa icyayi, ngo bararinda umubiri wabo, kandi ntibishoboka ko ibintu byose byarangiritse. N'akawunga ugura hariya mu ntuza nako ntuzakarye, n'ikijumba tugiye kukireka, n'inyanya turya tugiye kuzirika kuko nazo zose chemicals bakoresha baduha kugira ngo zigwire. Ni bwa burwayi kabisa, nibwo turimo kurwara buri munsi. Ariko kutarya inyama bashatse kuyireka wayireka. Iki nacyo ndacyandika. Hari ikintu nacyo uzakituganizaho ku birebana n'ibi biryo turya biciye mu mamashini, bishyize mu maproduwi bifite ibintu bibirera bigakura, niba ari inkoko ikamara iminsi ingahe ikabirariwe. Ibyo turebe n'ibi birwara birimo kuza mu isi ukuntu bingana. Ariko turavuga ibyo byonyine, reba n'abano bana bacu tubyara, umwana arakuru ugasanga yavuze yabaye ikigabo, ariko cyose ugasanga aratekereza ko uruhinja. Dufite ibibazo bikomeye. Ni ikibazo gikomeye. Nyamara iri ni ishyano, bajya bavuga kabi gasekwa nk'akeza, ariko iri ni ishyano tugezemo. Mukomeze mutubwire iby'iyo nyamaswa n'ibya Illuminati. Inyamaswa rero na Illuminati nk'uko natwe tumaze kubivuga, tumaze kubona yuko inyamaswa ari ubutware, system itegeka isi. Tumaze kubona yuko ikorera iteguriza kuza kwa Antikristo, uze kwicara ku ntebe. Tumaze kubona yuko yagiye ikora muri za phases. Twavuze yuko iyi gahunda iteguriza kuza kwa Antikristo ku mugaragaro yatangiye mu cya 776. Icyo nicyo gihe twita ikinyejana cya 18. Muri iki kinyejana cya 18 abavuye cyangwa abavuye muri bwa buvumo nakubwiye, bari bayobowe n'utwaga abamaze guhabwa amabwiriza tariki ya mbere yo kwa gatanu muri cya 776. Wabahaye amabwiriza yitwaga Johannes Adam Weishaupt, amaze guhura mu buvumo bwa Ingolstadt, aho yahuriye n'icyo bita the invisible force. Icyo nita marayika w'umwijima. Abaha inshingano zo kujya gutangiza ku buryo bwihutirwa gahunda ijyanye n'ibihe kandi y'ibihe byose. Amerika yari imaze imyaka 2 yigenze. Amerika ikoreshwa nk'igikoresho mpuzamahanga cy'abantu bose bazahuriramo
b'amoko yose kandi cy'urugero rwiza rw'uko abantu bakwiriye kumera, ko bakwiriye kuba mu gatebo kamwe. Noneho ubwo ngubwo aho mu Budage ibyo byabereye niho havutse inyigisho. Izo nyigisho bazigishirizaga mu mazu y'abafurimaso yo twita Masonic Lodges. Izo nyigisho rero zimaze kugwira, zimaze kuba nyinshi, abantu bamaze kuboneka graduates cyangwa abarangije ayo masomo. Baraje basohotse cyangwa bo twakwitwa indatwa. Baje noneho bafite ubumenyi bushya. Ubwo bumenyi nibwo baje bita kumurikirwa, yuko bamurikiwe. Ibyo nibyo batagiye kwigisha rero, kubera kumurikirwa kuko bamurikiwe mu Kilatini, kuko bino bintu bigomba kujyana n'indimi z'amabanga z'abaromani. Biswe rero Illuminatus. Muri ijambo Illuminati niho bituruka. Mu ijambo ry'iki Latini bivuga Illuminatus. Ariko Illuminatus bikaba biva kuri Luciferi, bivuze cyangwa Lucifer mu Kilatini, bivuze ngo utwaye urumuri. Ubwo rero bari abamurikiwe nicyo bivuze. Bageze kumurikirwa, niho inyigisho zabo zaje. Izo nyigisho zo bita rationalism mu Cyongereza. So rationalism yigisha ibintu bishingiye kuri cyo bita human reason. Human reason ni ubwenge bwa muntu no gutekereza. Ngo ubwenge bwa muntu ariko akomora kuri Satani nibwo bugomba kuba inzira y'agakiza y'umuntu. Ndetse niyo bukamana risanzwe naryo ryagombaga guhinduka rikaba igikoresho cy'umuntu, umuntu akarikoresha ku bw'inyungu ze. Yego, aricyo tiyo tugezemo. Ni nabyo bigezweho. Iri yobokamana ryakwikoresha mu buhe buryo kugira ngo utere imbere. Apana kuvuga ngo yobokamana warikurikira kugira ngo rigere ute rigere aho kugeze mu bwami bw'Imana. None abo ngabo muri abo ba Illuminati babayeho nimwo haje gukomoka ya miryango 13 twavuze ubushize. Bafite inshingano rero zo kugira zo kwavansa ya filozofi ya rationalism ishyira hejuru gutekereza kwa muntu, ibyo ta human reason, uburyo bunatekereza ariyo 6. Yes. Ako kantu gasubiremo tukumve neza. 6 bazi yuko ari icyasha bazagushyira mu gahanga. Abantu benshi niko babimenya rwose, ni uko bazi. Niyo mpamvu bamwe bava mu icyumweru. Ariko 6 ni theory umuntu yakira ikamubera guidance, ikintu kiyobora imitekerereze n'imyumvire ye. Icyo kimenyetso, kuko biri yavuga ngo abashyize icyo kimenyetso bazajya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Kuko icyo kimenyetso ntabwo ari ikimenyetso bashyize mu gahanga, ni impagarike yabo uko bateye, kuko banze ubutumwa mu mitekerereze yabo no mu byo bakora. Aricyo kiganza, kuko wa mugani intekerezo nizo ziduha gukora imyumvire, ibyo twa advancing. Naho so umuntu kuvuga ngo babanteye urushinge n'urugero cyangwa bashyizeho ikimenyetso ngo cya microchip ngo hasi uretse gatatu garuka kuri ako kana. Microchip kubirebana na microchip yo urabivuga iki? Nabyo navuze ubushize, microchip has nothing to do with that. Microchip ni ugufata data, personal data yawe. Ya yindi yagendera kuri card, ku ikarita cyangwa handi hantu wari ugifite. Iyo tuvuze personal data ni ukuvuga ibikuranga, ibyo uri byo bakabiterura bakabigushyiramo, kakuma kakagendera mu mubiri wawe nto bitandukanye. None aho kugira ukajye mu mufuka bakakimurira mu mubiri, ako se ntabwo kagira ingaruka kuri uwo mubare 635. Ntaho bihuriye ko ntabwo kajya mu bugingo. Ikijya mu bugingo ni cya kindi wakira. None niyo ngingo ya 9 iri hano. Muri biriya bintu bavuga se ko guhindura abantu amarobo, ko wari bavuze ko nabyo urabitubwiraho. Se microchip ntabwo yafite uruhare rukomeye cyane ko umuntu yahindurwa irobo agakoreshwa n'ubwo butegetsi bw'ibihanganye cyangwa se ngo butware bukomeye bw'umwijima. Iyi programme ntabwo izagarukira ku microchip, abantu baribeshya. Iyi programme iri ngari, igiye kuzakoreshwa no muri za wifi, no kuvuga na nino minara yingiye duca hejuru. Bagiye kuzayishyiraho imirasire, ndetse hariho n'imashini ziri mu kirere zatwohereza imirasire zikarasa ku bwonko bwacu kugira ngo biduhindure ukundi mu bitekerezo, itwambike indi shusho. Ariko umuntu ufite Kristo ntabwo bizamushobora. Hari akantu waruvuze ngo 6 ni mu ntekerezo, ndetse n'ibikorwa, kuko intekerezo ziduha n'ibikorwa dukora, ibyo dutekereza nabyo twapurika.
icyo nicyo naringize ikibazo kuri microchip kuko urumva bavuga ko microchip nibamara kuyigushyiramo bazaba bayobora intekerezo zawe. Nkavuga se umuntu wayoboye intekerezo zawe ko abo n'ubundi ari ubutware bwa satani, bukora na satani, ntago bishobora kuzatuma niba utajya gusambana baguteramo gusambana, niba utajyaga wiba baguteramo ko irari ryose utagiraga ry'ibyisi, microchip bakayishyiramo ibintu bituma ukunda irari ry'ibyisi ku buryo utangira kwiyanduza, noneho bya bintu bigatuma urimbuka. Ibyo byo vuga ni ukuri. Yego, umuntu wese wagenewe kurimbuka ibyo bizamubaho, ntazaba bitewe na microchip, ariko zarwa nuko atizeye. Ntabwo byashobora kumugeraho wizeye. Erega ari cy'abantu ntabwo bazi Kristo mu muntu icyo ari cyo. Oya, buryo umuntu ufite Kristo afite ubudahangarwa. Kristo hari umusirikare yitwa Lieutenant Colonel John Alexander, yaravuze ati, avuga ku byerekeye byuta Soviet installed giant internets, I mean computers. Abasoviyeti ba kera bari Abarusiya bashyize mu ahantu muri outer space imashini zikomeye cyane zigamije kugira ngo zizatugireho twebwe abari mu isi. Kuko buriya Abasoviyeti, Abanyamerika, Abashinwa bariya bose nibo bami 10 bakoreshwa na nyamaswa mu kurwanya Kristo. Kuko iyo urwanya itorero rya Kristo uba urwanya Kristo, iyo antikristo buriya barakora. Abami uzabatubwira neza. Abo bami barahari, zababwira ni 10. Noneho gahunda ihari nari ngezeho cyo nakubwiraga. Uwo musirikare Lieutenant Colonel John Alexander yarankomeje cyane. Yaravuze ngo umuntu uzarokoka ibyo byateguwe mu kirere ni umuntu ufite imyizerere itandukanye n'iy'abandi bantu, cyangwa se ufite umuco yijiyemo udasanzwe utari uwo mu bantu basanzwe mu isi. Yaganishaga kuki nk'uko icyo yayipishuri ni ukuvuga ngo nabari muri Kristo Yesu bafite umuco w'Imana muri bo, kuko Kristo yari muri wowe afite imbaraga zo kurwanya umwanzi n'imbaraga ze zose n'ubushobozi bwe bwose. None ni mu rwego twemera yuko ibintu bitazatugiraho ingaruka. None se kuki bino bintu birimo bigiye hari n'uwakimbaje mu gitondo mwese abo bantu ko ari bazamaze guhinduka ibidebire, kuko kugeza mu mwaka wa 2030 niyo mpamvu tuvuga ubutumwa bwa nyuma twihuta. Mu mwaka wa 2030 tuzaba tuyoborwa n'ubwenge bwo bita AI, artificial intelligence, cyangwa intelligence artificielle mu Gifaransa. Ejo bundi ahubwo bungubu bangore burimo buracya, ahubwo turi mu gihe gikomeye. None abari mu isi bo ibyo ntibabizi, kandi biriya bintu byatangiye kera. Kuko nubwo tuvuga ngo baraduhinduza, bazaduhinduza microchip n'ibindi, ariko batangiye kuduhinduza icyo bita the media mindset. Uzasaga umwana w'umusore nk'uyu nasanga basaza tuganira nk'ibintu bikomeye bya kera, ye kutwita afate ekutera ashyire mu matwi, ashyiraho televiziyo hariya yumva amashene ye atatwitayeho, arakurikira muri televiziyo, yanze kutubangamira kugira ngo ndetse twebwe abasheze tuvuge ibyacu. Turabakera byabaswa bakera. Wowe yumve yuko amaseri akurikira yuko ari bwo bwenge, ariko biraganisha kukurimbuka. Ari amaseri, the cinema, the television, the radio, computer, byose it's part of the entertainment industry. Nibyo biri no muri media. Actually the entertainment industry is part of the media. So ibyo biradutwara nabyo se pasi hari uruhare byagiramo kuba byanduza abantu se cyane. Nose abantu bivuga bari bazapono, abantu bivuga bari biki, abantu bari basoma ibinyamakuru, bari kwinza internet, bivuga abantu ari amaseri se bareba nayo yakwanduza umuntu. Ari amaseri arakwanduza kuko ni cyo byabwenge. Wabirebye nta kinda rero. Aba muri biriya bintu hari n'umugore wajya kumubwira ati jewe ndabireba kibagirwa no kurya, ubundi bakandira bajya kushira mu buriri nabo kugatwo. Bari abantu bareba pornography harimo power zibavamo, harimo imbaraga bakazikurikira bakurikiza biriya bintu. Niyo mpamvu reba n'imiryango iri misenya, niyo mpamvu iri gusenyuka, irasenyuka. Abantu barashaka kwindura ukundi, noneho abantu bajya gusangwa bagasangwa bigishwa ibindi, imiryango ikigishwa ibindi, abagore bakigishwa ibindi, bakabwira yuko bagomba ko umugabo yabatsikamiye kera bagomba kumwigobotora, umugabo nawe akarezeza. Icyo nashaka kubaza, ese ibi bintu urimo uravuga byose byaba bikubiye mu mishinga ya Illuminati yateguye kera? Nibyo ndimo mvuga ubu ngubu, ahubwo nabyijemo, ndimo ndabikwegera ibyo turaza kugeraho icyo bata 10 point cyata bya bintu abantu bafata nk'ibintu byoroshye. Tore uziko
ya minsi Pawulo yahanuye koko ngo mu minsi imperuka azabera birushye. Ubu turi mu gihe kiruhanyije, igihe turimo gukiraguye kiraruhanyije cyane kandi ni kibi cyane. Noneho nakubwiraga biriya bimaze gutangira, izo nyigisho ntuzatangiriye. Uyu mugambi watangiranye n'inyigisho zitwa liberalism, nibyo bita icyo bita ngo ni the age of enlightenment, nibwo cyatangiye. Illuminati niyo yatangije imvugo, abavuga indimi z'amahanga biraborohera kubyumva. The age of enlightenment, Igifaransa sinzi uko babyita, ni ukuvuga ngo ni igihe cy'abantu kujijuka no kuba babonye umucyo. Ubwo byaba biri muri wa murongo Daniel yavuze ngo ubwenge bwa benshi buzagwira. Yes, ubwenge bwa benshi buzagwira. Icyo birimo kandi bazagenda isi yose. Muri abantu bagenda mu ndege bakazajana hirya no hino ku isi. Kandi ariko ikintu kizababura bazashaka ubwenge ariko ntibazabubona. Uko Bibiliya avuga ngo umuswa ubwenge busigaho yicaye akajya kubushakira ku mpera y'isi. Niko mu migani havuga. None ubwo ubwenge yaba ari ubuhe? Ubwenge ni ukumenya Kristo. Kuko niwe bwenge, kuko birane kwivuga. Yes. Niwe bwenge bw'Imana. Kandi ngo kumenya kuva mu byaha ko kujijuka kuba Uwiteka nibwo bwenge. Zore ibe ntabwo abantu babyumva, bo batekereza yuko ibyo bafite ari byo bibwira ari bwo bwenge. Pasi arakandi kantu dusubira inyuma gato yashaka kubaza kugira ngo abadukurikiye bakumve neza. Hari akantu wavuze uravuga ngo abo ngabo ngo nabagenewe kurimbuka. Ese hari abantu Imana yageneye kurimbuka nabo yageneye ubugingo buhoraho? Oya, ntabwo Imana yageneye ibyo ngibyo. Bo ubwabo uko Imana ni mudasobwa. Iyo uvutse imenya iherezo ryawe, utari wanavuka ibikuzi. Iyo uza kuko ngo Yesu yabambiwe abantu hereye kuremwa ku isi, abo yabambiwe bose bazakizwa kubwe. Yes. Ntabwo rero abo yaba hari abo yabambiwe se abandi ntabambirwe. Mu yabambiwe bose, ariko abazizera si bose. Yego. Abazizera uko kuri nibo bake. Ubwo si Imana yabigenye kandi. Ni nkuko umuntu hazana ibyo kurya akabishyira ku meza agatumira. Nimuze burye. Abandi batangira kwifashisha impamvu ziyunanye. Jesse ndibuze ngo Yesu yigeze kubivuga, yigeze ngo hariho umwami yigeze gukora ibirori atumira abantu bose ngo baze, ngo bimatangira gutanga impamvu avuga yuko atari buboneke muri ibyo birori. Umwe ati ngiye kugenza ikimasa cyanjye, undi ati ngiye narongoye, banga kwitabira iki ibirori. Ahera ko abwira abantu abagaragu ati mugende muhate n'abari mu nzira mubazanye bose mubwira abakene biki bose mubwira baza, ngo baraza bose bicara. Mu gihe bikicaye haboneka uwari wambaye imyenda itari y'ubukwe, ngo barafata bajugunya hanze ishyano. Byose byari bitewe n'iki? Byose mu mwuka cyo bishatse kuvuga. Ntabwo nabijya munona. Iki cyo ndacyo tuzakigaragara. Uriya muntu njya mwibaza w'igihe kinini. Uyu yazize iki? Kuna we yaje mu bukwe kandi umwami ategeza avuga ngo bambare gutya. Uyu yazize iki? Ariko ubukwe bwose ugomba kumenya yuko bugira ari ibirori. So rero ni ikibazo gikomeye cyane kandi tugomba kumva. Yego. Tugomba gutekereza. So rero dushobora kuba twakomeza tukavuga ku cyo twavugaga. Inyamaswa imaze gukora ibyo, imaze gushyiraho n'umurongo twakwita integuza cyangwa impuruza yo gutebukira byo kuza kwa Kristo Yesu. Hanyuma rero bari abantu hari ibintu muri byo bigishaga, hari ibintu bitatu byari intego zabo. Bari abo muri Illuminati, ba Illuminati. Tugiye kuvuga rero abo bantu intego zabo. Kuzana imaze neza twarimo tuganira. Tuvuga ko intego zabo ari eshatu. Ya mbere ni ukuvanaho ubutegetsi, kwinjira mu buyobozi, ubuyobozi bwa cyami, ibyo bita monarchy cyangwa monarchism, gukuraho imbaraga iyobokamana rifite ku bantu batuye isi, ibyo bita religious influence, bagombaga ibyo kubihagarika. Icya gatatu ni gukuraho icyo bita superstition, kirazira. Bavuga ko ikintu cyose iyo kitangiye kuvuga ngo kirazira ntigikwiriye gukorwaho, bakavuga ko ibyo bintu ari baringa. Ari abantu gutinya ibintu bitariho kandi bitari na ngombwa, kandi bivutsa abantu ubwisanzure, bakaba batinya ibintu mu bidafite icyo bitwaye, ari cyo bita superstition. Noneho rero ibyo byagombaga n'ibintu bitatu bagombaga guhirika by'ingenzi. Biza kurangira rero koko ingoma za cyami bazihiritse. Ikintu cya mbere na mbere cyabayeho ko ari ukubanza gusenya ubwami bw'Ubwongereza. Amerika bayifasha kwitegeka kugira ngo za mbaraga z'ubwami bw'Ubwongereza zicike. Ubwami bw'Ubwongereza buhinduka igipapuro, ntibwaba bugifite ubutware bwabwo, ahubwo bushingiye kuki? Babushingiye gusa ku kintu cyitwa byo bita ngo ni constitutionalism, monarchy constitutionnel.
constitutional monarchy. Noneho biza kurangira ubwo Ubufaransa bwo bukubiswe hasi. Noneho Uburayi bushorwa mu ntambara ikomeye y'uwiswe umwami w'abami ngo ni Napoleon Bonaparte. Yego. Ibihugu by'Uburayi byose birashegeshwa noneho bigwa mu bukungu. Biguye mu bukungu Illuminati abambari bayo bakomoka mu rubyaro rw'umuyahudi witwa Rothschild bagura imigabane yose y'ubutunzi n'amabanki mu Bwongereza mu Burayi hose. Muri Uburayi bwose buyoborwa nabo batangira kuba abacakara babo. Noneho bakoresha Uburayi kubabukoresha nk'igihuzo cyo kwigarura isi yose babikoloneza bavansa ubwenge bwabo n'ibyo bashaka kugeraho. Nk'uko muri Afurika mu cyamagana 884 twashoboye kolonizwa n'abanyaburayi. Ariko ibice byo muri Aziya, muri Amerika y'Epfo nayo byari byarakolonijwe na mbere. Amahirwe bari ibyago bari bagize nubwo ntacyo twarushije cyane bo nuko abari baturage ba Amerika zombi bo bishwe bakarangira. Yego. N'abari batubira ibirwa bya kure nka Australia na za New Zealand. Abo barangiye barabisha ariko baba ngaba twebwe batinze kwinjira muri Afurika ko bahitaga dark continent. Ntabwo bashobora kuyinjiramo kubera yuko iyo binjiragamo kubera ubushyuhe bararwaraga malaria zikabica. None batinda kuyinjiramo. Bayinjiramo rero bafite wa mugambi wo guteguza gusubwabi bwa Antikristo. Baza bigisha bya nyirareshwa niyo mpamvu bategetse igihe gitoya barayize bakavuga baduhaye ubwigenge ariko nta bwigenge baduhaye. Bahise badufasha Loni kugira ngo baduhe ubutegetsi bushya muri indirect. Indirect bakagutegeka nk'uko ureba abayobozi bacu benshi cyane sinakwirwa bavuga benshi nk'abari aba Paul Biya abitoga ba Felix Houphouët-Boigny bo muri Ivory Coast babaga ari abadepite mu Faransa bakarongwa n'umugore w'umuzungukazi bakareba tora akajya kuba perezida wabo. Niyo mpamvu ari abantu cyane mu bihugu by'Ifaransa bageze ku bice nk'imbagwa n'abandi bose sinabanga bameze neza ariko buri muntu afite style yo buryo yagendaga akora ibintu bye. Ubwo iyo byose ni imigambi ya Illuminati. Byose ni imigambi ya Illuminati kugira ngo bakomeze bakontorora abantu. Bategekwa n'abami 10 kandi abo bami 10 impamvu bahawe icyo cyubahiro tubo tuzavuga tuzabisobanura. Yego. Nuko ari bakorera umutware Antikristo uzaza. Ubwo bami 10 ni amahembe 10 ari kuri ya nyamaswa. Amahembe 10. Tuzasobanura amahembe 10 n'imitwe 7 cyo bishatse kuvuga. Ya. Noneho aho ngaho nagira ngo ntusimbuke ngere aho ushaka kugera. Yego. Wenda naho tugarukira. Twihuse mu kinyejana cya 19 mu mwaka w'icyamagana 871 uwitwaga Albert Pike wari umufirmaso ukomeye wo hejuru mu rwego rwa 33 kandi akaba yari n'umwiluminati ukomeye yateguye intambara 3 zizaba ku isi. Yego. Intambara ya mbere yego yarateguwe yagombaga kubanza gusenya ubwami bw'Urusiya n'ubwami bwari bwarananiranye imbere y'ibintu byose kuko Uburayi busenyutse ubwami bwaho hasigaye ubwami bukomeye bw'Uburusiya. Ubwo rero bwarasenyutse revolution yitiriwe Rubanda icyamagana 917 mu kwezi kwa 10. Iyo ngiyo yavanyeho ubwo bwami gusimburwa n'umwuka wa daimoni witwa communism. Communism. Communism yanditswe cyangwa se guhagaragara n'utwa Karl Marx. So Karl Marx yandika amatwara ashingiye kuri communism. Hanyuma witwaga Karl Ritter nawe wari umudage ariko nawe wari mu budage bwe kandi ari umuyahudi ashingwa kwamamazwa ibintu bya capitalism. None izo filozofi zombi zishingiye ku bukungu no kuri politike zitagira guhanganisha abantu. N'ubu ziriho niyo mahembe abiri inyamaswa yavuye mu gitaka. None ayo niyo mahembe abiri ahanganishije iki izo filozofi ebyiri bashingiyeho burasirazuba n'Iburengerazuba. Noneho rero ibyo birangiye hadutse irindi shana intambara ya kabiri. Intambara ubundi ya kabiri y'isi yose mu buhanuzi kwari guteza n'uruguma rwishe ya nyamaswa rwahanuwe. Yego. Ni nyamaswa burya ya mbere nayo n'uruguma. Intambara ya mbere n'iya kabiri byose bigize uruguma. Intambara ya mbere niyo warurangije batera Uburusiya. Intambara ya kabiri rero bashenye Ubudage. Gusenya Ubudage harimo ibanga. Ubundi ubwami bwa Roma dukurikije Daniel bushingiye ku maguru abiri y'ibyuma. Noneho ayo maguru iyo tugiye mu byahishuwe niwe mutwe wa 6 twari tuvuze intambara ya mbere bari gusenya Uburusiya kuko Uburusiya bwari bubangamiye iriya systeme yo guhindura politike mpuzamahanga. Hanyuma rero cyari gisigaye rero no gushoza n'intambara yo gusenya systeme z'ibihugu by'Uburayi uko zari zimeze imbere. Cya mbere cya kabiri no gushyiraho abayahudi
bagashyirwa muri Palestine mu burasirazuba bwa hagati aho baturutse hatagamije kubacyura nk'uko byari bimeze cyangwa kubatuza, ahubwo bagamije gukurura imvururu hagati yabo n'abayisilamu bikazatera intambara ya gatatu y'isi yose ariyo turimo. Ari intambara ya Palestine na Israel. Ubu niyo ntambara turimo turwana. Ntizigere nahagarara. Ntabwo ushobora guhagarara nahabe n'akanganamana. Ni ukuvuga ngo ahubwo rero iratezwa imbere mu buryo kandi noneho bubi kandi buruhagije. Hamwe n'ibyo rero iyo ntambara imaze kurangira, ibihugu hari ikindi cyabayeho rero. Nyuma y'intambara ya mbere n'iya kabiri y'isi yose birangiye, isi ntiyongeye gutegekwa no kuyoborwa nk'uko twari dusanzwe tubizi, ahubwo isi yatangiye kuyoborwa n'ibivejuru ibyo twita aliens. Noneho ibyo bivejuru nibyo ubundi babyita ibivejuru bakita aliens, ariko ubundi ni abadayimoni bari basanzweho, ahubwo batangiye gukora ku mugaragaro. Nibo batangiye gutanga amabwiriza ya sisitemu mpuzamahanga nshya. Ikindi cyashyizweho ni umuryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye ushyirwaho iki? Kugira ngo ube blueprint cyangwa imbanzirizamushinga yo gushyiraho leta imwe izategeka isi. Iyo leta imwe niyo iteguriza kuza kwa Antikristo. Tuba tumaze kuvuga intambara ebyiri, iya mbere n'iya kabiri. Tuvuga yuko izo ntambara ebyiri nizo zitwa uruguma rwakomerekeje inyamaswa. Yego, nabyo tuzabisobanura, ariko ubu turimo turaca ku mayange. Noneho iyo nyamaswa yakomeretse n'ubwami bwa Roma, ari wo mutwe wa 6 Yohana yavuze, kandi akongera akaba amaguru y'ibyuma abiri Daniyeli yasemuriye cyangwa yasemuye mu nzozi za Nebukadinezari umwami wa Babiloni. Hanyuma rero igikurikiyeho bo ni iki? Nyuma yaho y'iyo ntambara, dukurikije umugirwakazi witwaga Alice Bailey niwe wanditse aya mategeko tuzavuga ubutaha, yategetse ko yavuze ko barambajije intambara mu mwaka w'1941. Baramubaza batese Hitler iko amaze kwigarura Uburayi, hakaba hasigaye ikirwa cy'Ubwongereza nacyo akaba agiye kugitsinda, ese ntagiye gutsinda isi yose na Amerika akayigarurira? Arabaseka aravuga ati iyo ntabwo ari umugambi wacu, ahubwo ingabo zishyize hamwe zizatsinde Hitler. Nizimara kumutsinda hazashyirwaho ubwami butazaba ari ubw'abantu. Ubwo bwami buzajya bukorwa butagaragara. Ubwo bwami nibwo buzateguriza umutwaro uzaza avuye ku misozi miremire ya Himalayas, ku musozi mu gihugu cya Tibet muri Aziya, kuza gutegeka isi. Uwo mugore asobanura ibyo ngibyo. Amaze kubisobanura niho ubutaha niho tuzaba tuvugaho ibyo bimwe mu bitabo yagiye yandika n'ibyo yategetse ku isi gukorwa. Avuga yuko ubwo bwami nimara kuza, iyobokamana rigizwe n'amadini ya Gikristo rizakora nk'ikinyabiziga cyo kwihutisha ubwami bwa Antikristo. Aya madini yose ureba niyo mpamvu ubu ngubu yitwa maraya ukomeye. Azihutisha ubwami bwa Antikristo kugira ngo abuhe umugisha kandi abufashe. Ubutware bw'isi bwo buzaba buyoborwa n'abantu, ariko inyuma yabo hari abantu batagaragara, nibo bazaba bafite ubutegetsi. Niyo mpamvu ubu ngubu dufite icyo twita mu Cyongereza permanent government. Nibwo butware budahinduka. Nko muri Amerika babona yuko bafite amashyaka abiri, ariko buriya amashyaka ntabwo abaho. Hari ishyaka rimwe ryitwa Council on Foreign Relations, niyo ritegura abami bazategeka, banyuze mu gishuko cy'abantu bareba bakagira ngo ni ishyaka bitwa abademokrate cyangwa abarepublicans. Ubwo rero nicyo gihe tugezemo. Uhereye icyo gihe nibwo hatangiye gahunda ivuga ngo uhereye ku bana bafite imyaka 10 no gusubira hasi, aba bo mwitaho bigishwa ubwenge bw'igihe kizaza. Nuko abantu bose bavutse muri mwaka wa 1945 bari bafite imyaka 10, cyane cyane mu bihugu byari biteye imbere, ubataye umutwe, nta bwenge bafite. Twebwe ubu ngubu rero bari imyaka za 30 n'abangaba babyiruka nabo ni ibipapuro. Ubu ngubu rero turimo turijira, nibwo tuzinjira tukareba aya mahame 10 akurikizwa, nibwo tuzareba n'ibindi byose. Abashaka rero kugira ngo ngengarukira aha ngaha, yego nizeze yuko abadukurikira tuzaba turi kumwe nanone, no tugatangira aha ngaha tugarukiye kuri gahunda yatangiye mu cya 1945 nyuma y'intambara y'isi yose. Turebe noneho aba bantu bategeka batambaye umubiri barutegeka batuganisha he. Ni faze ya kabiri. Muri Bibiliya yitwa umutwe wa 7, uzategeka igihe gito uteguriza inyamaswa, cyangwa umutwe wa 8 uzazuze kurimbuka, ari wa Antikristo ugiye kuza mu gihe gito. Imana reba umugisha pase nari bagenzi. Urumva muzakomereza aho ngaho, ndetse no kuri
watubwiye ibintu bitatu harimo intambara ya mbere isi yose ya kabiri isi yose ngo n'indi ntambara ya gatatu iyo ntago yivuze ntabwo ngiye gukomerezaho niyo tuzakomerezaho intambara ya gatatu irimo ica ibintu murumva imitwe yitwa Boko Haram yitwa Al Shabab yitwa Al Isalia Al Shabab buhora muri Mozambique n'ibindi byose birimo bikwirwa ku isi yose ubwo so ni intambara ya gatatu ni intambara itazarangira igiye kuzahanganisha naho bya bihugu bishingiye ku Busilamu no ku Bukirisitu muzakomeza intambara izari muri isi yose mudusobanura iby'intambara yo ndashaka kuyumva cyane hanyuma turabashimiye umwanya mwiza mufashe tugeze ijambo ry'Imana reka tubwire abakunzi ba Iron TV ngo mukomeze gufashwa hanyuma batarakora subscribe mukore subscribe kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kugera ku mpera y'isi kandi mudufashe gusharinga izi nyigisho pase hanyuma ndumva Imana ibahumugisha Imana ishimwe katurangiza tusenga kamanze mbahereze contacts zanjye abashaka kunkurikira numero yanjye ni 0788 50 66 iyo numero niba no kuri WhatsApp abari mu mahanga birumvikana no gushyiraho akamenyetso guteranya gashyiraho umubare 250 788 50 Imana ibaho umugisha kandi abumva ururimi mukomeze gutera imbere abatumva ururimi mu minsi iri imbere ngira nko mu kwezi kumwe cyangwa mu byumweru bike turashaka gushyiraho porogaramu y'icyongereza tuvuga ibintu Imana yo mwijuru umugisha kadusenge yego uhoraho Mana yacu turagushimiye haleluya Imana igira neza Imana ishaka guhishura ubwira bukomeye kugira ngo abari mu isi bamenye ukuri bamenye ibyahanuwe by'ukuri by'Imana yuko birimo bigiye gusohora bitandukanye n'indagu z'abapfumu n'abambuzi b'ingeri zose maze bashobore gukiza ubugingo bwabo Imana yo mwijuru bana natwe utuyobore muri byose kandi duhe umugisha ubwa Yesu Kristo umwami wacu amen. Hari igihe kizagera umwami Yesu agarutse kutujyana iyo mu ijuru ati nimuze bana banjye